Ikaze bakunzi barinda ubuzima bwawe, uyu ni wa mwanya w'igikone kivura. Uyu munsi twabateguriye impungure uko zatekwa. Niba abantu ntibabangamirwe na cya gihu kiba kiriho kiryana kuri bamwe ku barwayi b'igifu, ariko buriya ntimuhumure kiba kirimo kubavura. Dukomeze rero turebe, iyi ni inusu y'ibigori, tugiye kureba uburyo yatekwamo ntitinde gushya kandi nanone yashya ntiteze ibibazo. Ni karibu mukurikire uko birakorwa. Ngiyi indi safuriya, tugiye kuronga bya bigori byacu. Nababwiye ko ari inusu. Noneho reka dushyiremo igikukuri. Ushyiramo igikukuri cyinshi, nicyo kiba kiri butugeze kuri ya ntego nziza yo kutatuma byangiza. Igikukuri tugiye gushyiramo, nawe uzagipima ku kiyiko ugereranije n'uko tuzaba duciyemo utwo tuntu. Ngiki twagiciyemo uduce dutoya ku buryo kijya ku kiyiko nyine, kugira ngo nze kubereka ko twapimye ikiyiko nibura twabonye urugero rw'aho kugipimira. Wowe ushobora kugishyiramo ugereranije rikaba ari ibuye rinini, ariko njyeweho nagize ibiyiko bibiri by'utubuye duto cyane n'utungutu. Ngiki murabona ko kimaze no kujyamo, byahinduye ntago bigisa kwa kundi aho cyaguye. Dore murabona uko bimeze ngibi. Ibi rero nibyo tugiye guteka tugacanira kugeza ubwo tuza kubona ko byisatuye bitangiye kwiyasa. Namwe murabona ko igikukuri burya gifite umumaro mu guteka, ariko kandi gihita kinagaragaza reaction mu buryo bwihuse nk'uko murimo kubibona. Nari nkozemo ngo mbereke uko byahindutse. Rero reka dukomerezeho murebe. Tugiye gucana noneho mukurikire murebe. Dore uko zabaye bitewe na cya gikukuri twashyizemo. Nizere ko murimo kuzibona. Ntacyo zahindutseho urebye ku jisho, wabona nta kintu zahindutseho. Ariko reka tubikwereke neza ko burya hari icyo byamaze. Iyo ugize gutya ujya kubona ukabona ibishishwa birimo kuvaho nk'uko ndi kubibereka gutya. Iyo uri kuba kuzihonyora urabibona ko ujya kubona ukabona ko nyine ibishishwa birimo kugenda bivaho. Ni ukuvuga ngo urahonyora noneho ibishishwa bikavaho. Iyo rero ubonye bitangiye kuvaho urekeraho, noneho ukabikuramo ukongera ukazironga ukazikobora neza bya bihu bikavamo. Ikindi ni uko bitewe n'uko izi mpungure zimeze gutya ziba zirimo igikukuri cyinshi kandi kitaba cyiza kukirya, niyo mpamvu tugiye kongeramo andi mazi noneho tukazironga tugashyiramo ibishyimbo noneho tugateka neza. Ndangira abantu bakunze kuba bakoresha amakara, ku makara ho ushyiramo igikukuri nka gutya twabigenje, ugaca ukuzuzaho amakara kumbabura akuzura uyacanye ubizi ko ari amakara meza, ugaterekaho isafuriya irimo izi mpungure n'amazi n'igikukuri ugacanira igihe cyose kugeza igihe iyo mbabura ya mbere ishiriyeho. Dore amazi ajya avamo iyo umaze kubikuramo, dore ukuntu aba asa nyine. Namwe murabona ko nyine yahinduwe n'igikukuri, ajya kuba mbese umutuku ntiwamenya nyine. Mbese nawe urabona nubikora uzagerageze urebe ko biraba bimeze gutya, kandi humura bizagenda neza. Noneho tugiye gushyiramo ibishyimbo.
katubishyiremo ngibi. Tugiye gushyiramo ibishyimbo, murabona ko ibigori byari bimeze neza nyuma yo kubikobora no koroshya cya gihu twifashishije igikukuru. Reka noneho dukomeze tureba uko turashyiramo ibishyimbo. Ibishyimbo nabyo twebwe twashatse gushyiramo ni inusu, twatetse inusu y'ibigori dushyizemo n'inusu y'ibishyimbo. Ntabwo ari ibishyimbo byonyine buri gihe bahora batekamo, ahubwo washyiramo n'ibindi. Ni karibu rero mukomeze murebe rwose mu gikoni kivura. Uyu munsi twifuje kubereka ko burya ntabwo abantu bakwiriye kuba imbata zo kurya ibishyimbo gusa badashyizemo n'ibinyampeke. Hari ubundi buryo ushobora kubivangamo nyine. Ubu ngubu duhereye ku bigori, tuzagenda tubereka n'ibindi wajya uvanga n'ibishyimbo, cyangwa se n'ibishyimbo ukabisimbuza, yewe ntunabirye, si ngombwa guhora urya ibishyimbo, cyane ko n'ubundi bigomba kuribwa ku rugero rutoya cyane. Rero ni karibu nyinshi. Tugiye gushyiramo amazi ngaya, kandi turateka tugambiriye ko ibishyimbo birashya. Ubwo igihe ibishyimbo biraba bihiye, ibigori byo tayari biraba byarangiye. Bya bigori birahiye ndetse n'ibishyimbo, cyane ko twavugaga ko nyuma yo kuzishyira mu yandi mazi atarimo igikukuri tugiye guteka tugamije ko ibishyimbo bishya, kandi ko n'ibishyimbo iyo bihiye ubwo n'impungure ziba zahiye neza. Rero nk'uko biri kugaragara murabibona ko bimeze neza. Mbibutsa ko ntabwo ari uko gukuraho uruhu ariyo ntego, ahubwo ni ukugira ngo turworoshye, noneho n'igihe ubiriye biriho cya gihu kibe cyoroshye bitagize icyo bitwara kandi bimeze neza. Nanone ibigori murabona ko ari byo byinshi, byabayemo byinshi kurusha ibishyimbo. Ni uburyo bwo kukubwira ko ibi bigori wabigabura ku meza ukabizana n'imbuto ukazikoresha nk'ikibisi. Iryo rikaba ari igaburo ryuzuye, kuko ibishyimbo ni bikeya. N'ubundi natangiye mbabwira ko ibishyimbo bitagomba kuba byinshi ku meza n'ubundi, ndetse cyangwa ku isahane. Noneho rero urabona ko noneho ibi byo ubigabuye wabugabuye neza, by'umwihariko nk'ifunguro rya nimugoroba ritarimo amavuta, kuzana isahane tukabirya ni byiza cyane kurutaho noneho ukabirisha imbuto waba ugize neza, kuko n'ubundi ifunguro rya nimugoroba si ngombwa ko riba ririho amavuta. Ikindi nanone ushobora no kuzifata ukazitunganya neza, ugatunganya ibirungo, wenda nibyo dushobora kuza kubereka mu kanya, noneho ukabigabura nabyo bimeze neza rwose. Ni karibu mbese muri make mu gikoni kivura hahishemo byinshi, mujye mukomeza kutuba hafi. Rero muryoherwe n'impungure, mujye muziteka ntizitwara igihe kinini. Nabahaye urugero rwo ku makara ko atari ngombwa ko aba menshi, ndetse n'ibishyimbo aho tubishyiriyemo ushobora no gupima, washyiraho amakara kabiri bikaba byahiye neza byose. Amakara ya mbere ukayareka agacika ukongeraho ayandi ukajya ureba bijya bishya neza kandi bidatwaye imbaraga nyinshi. Ibirungo birahiye, ni karoti, ni beterave, ni puwavuro, ni puwaro, hamwe na piripiri manga nayo kuko yongeramo uburyohe, nayo tuyishyizemo kandi murabizi ko ari nziza. Reka noneho ubwo bihiye twongeremo za mpungure, izi mpungure zacu tuziteke neza zishye. Rero reka noneho twarure turye. Ngiyi rero isahane y'impungure zitetse neza ziteye apeti,
kandi zibanzirijwe n'ikibisi nk'uko nagiye mbibabwira ntago ari byiza kubanza ibitetse ngo herutse kidatetse kumwe bavuga ngo ni dessert oya ahubwo jyu yibanza nibyo byiza uzaba wikingiye izi impungure zizagufasha gukanja kanja bizakuvura ibibyimba byo mu mutwe kubera kutanyeganyeza iminwa kandi noneho ziranahiye ntufite ikibazo cy'uko ziri bukugwe nabi munda ryoherwa rero ntukongera kwanga impungure nawe uje uzitegura neza zizajya zikuryohera kandi twabonye ko bitaruhije murakoze rero Imana ibarinde twabonye ko bitaruhije gerageza nawe ubikore neza nibyo tubifuriza.